Tugiye gukomeza dusoma mu gitabo amagambo igihumbi yagufasha gusigasira ubugingo bwawe uko nakijijwe n'ukwizera. Aya namwe mu magambo ngiye kubasangiza yagiye amfasha kugera aho ngeze kugira ngo mbe ndi mu gakiza. Nk'uko bisanzwe, niba nta kuri kuri muri weho ntabwo uzabona Imana. Ubw'ibyo shaka ukuri, kunda ukuri, usangize abandi ukuri kugira ngo ube umunyakuri wigorora nawe ubwawe ubone wigorore n'Imana. Turebe ayo magambo. Ese mubwiye nti hari igihe kizaza abantu bazatera ibintu by'isi ikizere. Umva ko ibintu by'isi nta kintu kikubwiye icyo gihe kizaza mu bihe bya nyuma, kuko ubu ngubu ibyo abantu barimo barabuze, ariko icyo gihe nikigera ukuri kuzagaragarira buri wese ku byerekeye ibintu by'isi n'ibintu by'Imana. Ubwo abantu bose bazibonera n'amaso yabo ko babishwe, ahubwo gushakisha ubwami bw'ijuru n'umutima wabo wose n'imbaraga zabo zose n'ubwenge bwabo bwose ari byo bintu bigomba kujya mbere ya byose. Ariko turi muri yose nyine turi mu bintu ntabwo benshi bahita bibona, cyane cyane bitari mu gakiza. Ikindi, ikintu ushobora gusaba Imana, wakwifuza gusaba Imana ni iki? Nuko yaguha ubwenge bwo gukurikira inzira zayo. Icyo nicyo kintu gikomeye mu buzima bwawe ushobora kuba wasaba Imana. Iyo ugize Imana ukabona agakiza, ugafungura amaso ugatangira kubona ibintu mu kuri no mu mwuka, ikintu ugomba gusaba Imana cya mbere uguha ubwenge bwo gukurikira inzira z'Imana. Nturekwe, kuko Imana nayo ntabwo yakurekuye. Ugakomeza muri iyo nzira y'Imana, ibigeragezo unyuramo byose ukabyihanganira iby'isi tunyuramo, naho turi hino, ariko ukavuga uti ndi muri ino si ariko namenye Imana niyo ngomba kugira. Igisumba ibindi rero, iyo ugize Imana ukabona agakiza, Imana ikaguhamagarira mu rukundo rwayo, ikaguha urukundo rwayo. Nta kintu kirenze icyo, kuko urenga amashyari, ukarenga umwiryane, ukarenga kuvuga abantu neza, ahubwo urukundo akaba ari rwo wimika imbere kugira ngo urusangize n'abandi nabo bere imbuto z'urukundo, kuko urukundo rwose rwose. Rero byumvise nibwo wikorana n'Imana, hato ibyo bihe nibiza kugira ngo utazatungurwa, bizasange witeguye. Ngaho rero itegure, nawe utarakira agakiza, shakisha agakiza ukakire, kuko Imana ivuga buri munsi, mbwira buri muntu wese buri munsi, ahubwo tega amatwi wumve icyo ijambo ry'Imana rikubwira. Niba utarakizwa ukizwe kugira ngo utazatungurwa. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.